Hello guys, welcome again to my channel Uburyo TV. Guys, tugiye muri core mining byihutirwa kugira ngo nawe umenye niki kirimo. Urajya muri MetaMask wallet yawe, urebe hari ahanditse core chain uhahindure ushyiremo Satoshi chain testnet cyangwa se core chain testnet. Urashyiramo Satoshi chain testnet cyangwa core chain testnet. Ngiye kizemo core chain testnet, ngiye gutegereza core ziri test zanjye zize. Nararanyeho kowa ebyiri n'ibice birindwi gukomeza, ngiye kureba ko hari cyahindutse muri kowa byahindutse aya kowa yariwe muri kowa byahindutse aya kowa yariwe nushaka ubyemere mining ya bitcoin satoshi kabaye urabona ko hano ufiteho kabiri n'ibice 8 bayimpaye urakora kwa kaga fresh kugira ngo uje kureba muri historical yawe uje kureba ibyakozwe urebe niba nawe bakoherereje 0 nibice 1TCORE kugira ngo batestinge wallet yawe ko igomba kwakira Rio Core ahangaha urascrollinga urebe ahanditse ijambo view full history on scan view full history on scan urikoreho iri jambo ryo hasi rya nyuma aba ari ryo ukoraho nyamuneka nawe bigenze gutya urabona ko baguha scan.test.btcs.net iyi ngiyi urayizi twayikoreshaga turi gushyiramo uburyo bwa testnet hanyuma urategereza bifunguke reka nongere mbwire wowe turakora subscribe ku Uburyo TV wakora subscribe kugira ngo ujye urushaho kubana natwe mining ya bitcoin satoshi hanze mining ya bitcoin satoshi ayayo yariwe nugira hangaha bikimara gufunga urabona bifungiye kuri bifunguke kuri transaction wowe ukore kuri internal txns txns internal txns ukore kugira ngo urebe ko kodawo hari icyo yaguhaye iri kutestinga wallet address yawe urakora hano handitse internal txns internal txns urabona niho nakoze harafungutse murabona hari amagambo y'umuhondo hasi imbere yayo haravivuye hari kavi ndascrollinga nkurure habimaze umunsi umwe hanyuma ngere hano hirya murabona ko vari kuri vari mfiteho 0 n'ibice rimwe tikowa bivuze ngo wallet yanjye yamaze kugeragezwa iri muzageragejwe zigomba kwakira Rio Core nawe ibingibi bikore kugira ngo urebe niba iyi 0 n'igice kimwe tikowa bayiguhaye kuri MetaMask wallet yawe kora share iyi video igere kuri buri wese wa mininze bitcoin satoshi arebe ko wallet ye yemerewe kwakira Rio Core nyamuneka nawe uko tubikoze abari kubikora kugira ngo ubashe kumenya aya makuru ubashe kumenya niba wagiye mu mubare w'abazakira Rio Core muri MetaMask wallet yawe mwakoze kubana natwe.